Bavuga ko ushobora gutwara, gushyira abantu batanu kuri moto, warangiza ugaca mu makona. Nabashyiraho abantu batanu kuri moto nyuma yanjye, nanjye ndi uwa gatanu. Ubwo nyuma yanjye hakanjya abandi bane, nkabashisha mu makona y'ikizami cyangwa ibirenge bitanu, mbicamo neza, ko usibye ko hatabaye atari akavuyo, nabacishamo cyane, neza cyane kabisa. Yewe, muri make naricaye, mfite imyaka 19. Naricaye, nacukirije amashuri ngeze mu wa kane sogonderi. Biba ngombwa ko niga, ariko nza gusanga narahombye. Ndavuga ni nimba amashuri nyacikije, ngomba kwiga ikinyabiziga, nkagenda atwara abantu, nkabona amafaranga mu rwego rwo kwirinda ubujura. Ubujura. N'ibindi n'ibindi biri aho hagati aho. Ubujura, gukata hirya no hino kwaje. Yego. None se ko numva ubura imyaka 2 ngo ushake umugabo, iyo Umugabo myaka se? 2 nigera uzahita uhagarika? Ariko nuko batakurebye, ngenda ndabona uri umusitari, ushobora kuba uri umuhanzi. Ntabwo ndi umuhanzi. Ni swagger gusa zibereye aho ngaho. Abenshi bashobora kuba batanakurebye. Aka kantu kari hano ni agaki? Aka ni agatatouage. Gatatouage gasobanura? Ntabikubwira ugarutse. Ubundi ntekereza ko akenshi ikintu umuntu akoze kiba gifite ubusobanuro. Twongeye kubasuhuza, nshuti bakunzi ba The Change Services TV, nimugubwe neza ahantu muri hose. Tubashimye ko mudahwema kubana natwe aho muba muri hose, mu kazi gasanzwe, ahantu hose mubasha kudukurikirana. Uyu munsi rero duheruka kubereka umuntu utwara imodoka mu buryo budasanzwe, none turi kumwe n'umuntu noneho utwara moto. Hirya numvaga bavuga ko atwara moto nk'igini, ariko ngewe nabonaga ari umuntu. Mufite amatsiko yo kugira ngo mwumve niba koko abasha kuvuga cyangwa se ko icyo azi ari ugutwara. Niyo mpamvu natwe twaserutse tukaza aho bigishiriza imodoka. Turagusuhuje mugabo, amakuru? Amakuru ni meza, amakuru ni meza. Mbese muri makeya, abadukurikiye bakeneye kumva amajwi, bakeneye kumva amazina yawe n'ikintu usanzwe ukora muri rusange. Amazina yanjye nitwa Nibiza Alphonse, nkaba ndi umwarimu wigisha moto, nkorera Nyarugenge. Ukorera Nyarugenge. Bavuga ko ushobora gutwara, gushyira abantu batanu kuri moto, warangiza ugaca mu makona. Nabashyiraho abantu batanu kuri moto nyuma yanjye, nanjye ndi uwa gatanu. Ubwo nyuma yanjye hakanjya abandi bane, nkabashisha mu makona y'ikizami cyangwa ibirenge bitanu, mbicamo neza, ko usibye ko hatabaye atari akavuyo, nabacishamo cyane, neza cyane kabisa. Nabonaga abantu bafite amatsiko, bavuga ati bari abantu ntabakubita hasi, bamwe bagira n'ubwoba. We nta bwoba uba ufite? Oya, ubwoba ntabwo, kuko ibi bintu mbikora kinyamwuga. Wenda se ntago ari ibintu nakora mfite ubwoba, kubwo ko mbizi, mbyizeye neza ko mbikora mbizi. Ibi bintu rero njye mbikora bindimo. Ni impano yanjye, bindimo. Ko nabonye uzi gutwara moto cyane, kuki tutajya tukubona mu marushanwa, yaba ayo mu Rwanda cyangwa mpuzamahanga? Ntabwo nagize wenda se amahirwe yo kujya muri aya marushanwa. Njyewe mbikora kinyamwuga, nigisha wenda se abanyeshuri kugira ngo nabo babone, bakunde babone catégorie. Hari abava mu ntara baza bampamagara. Twebwe ayo mahirwe nayo, ko ngize amahirwe nkabona ayo mahirwe, nanjye ayo marushanwa nayajyamo nanjye, kuko niyamina kuri moto, ndizi cyane. Twabonye umuntu utwara imodoka ngo ni uwa mbere ngo mu Rwanda. Wowe uri nko muri bangahe bo mu Rwanda batwara moto? Hano mu Rwanda nshobora kuba ndi uwa mbere, ndi uwa mbere, kuko uwo numvishije nawe ni impamvu nivuga ko ari uwa mbere. We nabonye abikora kuri 75, ariko njye kuri AGS nzi ko ndi uwa mbere. Wenda se niba ari uwabihakana, yazaza tukagerageza kuri AGS nkareba, sibyo? Uwo numvise ni David, ariko njye ndabizi kuri AGS njye ndi uwa mbere, ndi uwa mbere, ntago nawungurikira. Bivuze ngo kuri AGS David agezeho yahita asinzira. Cyane, ntago muzamuzane, ndamuzi ko yiyaminiye, azansanga hano Nyarugenge. Niho nkorera, njye nkora muri Nyarugenge. Azaza kabisa turebe, duhangane nawe tu. Yes, turacyari kumwe n'umuhanga wa mbere, ariko ntekereza ko nko mu Rwanda n'ubundi ushobora kuba uri umwarimu wa mbere ahari wigisha neza. Cyane, njye ndi umwarimu wa mbere nigisha neza. Buriya kugira ngo ubone umwarimu wigisha neza, buriya mu bantu twigisha ingeri zose, twigisha abagore, abakobwa, wenda se Abakecuru. abapapa, abasaza n'abasore, ariko buriya N'abakecuru. Cyane mu bantu buriya twigisha, abantu barushya cyane ni abagore. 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 Ariko njye naguha urugero rw'abanyeshuri bari hano barenze batatu b'abakobwa nigishije, baca mu kizami neza. Umva, hari n'uwo nakoresheje ejo kwanza, urumva. Wabonye permis, hari abaturuka mu ntara benshi bampamagaye, ntabwo urugero kandi agacamo neza, agacamo nta mpetsi bitewe n'ubumenyi njye namuhaye. Reka da! Cyane. Ukicaraho nawe akajya. Agacamo neza cyane kabisa. Wigisha moto ku rwego bariya nk'uko ubikora, hari abandi bashobora kukwigana? Njyewe ntabwo ari abanyigana, ni ababikora nabo kinyamwuga. Ntabwo mbasuzugura kuko nabo babikora babizi. Hari n'abo nagiye mbasanga, ariko njye hari abo nasanze njye ndusha experience cyane mu kwigisha. Njyewe ndizi cyane, ntabwo ari ukwiyemera. Ntabwo ari ukwiyemera kabisa. Ariko kugira ngo wumve ko uzi gutwara imodoka cyane, bisaba ko uba utwara bingana gute cyangwa uba utwara gute? Kuba uzi gutwara imodoka? Moto. Moto, sorry. Koya, urwego rwo gutwaraho moto, buriya moto, urwego rwo kwitwaraho, njye ntabwo ari ahantu aho ugiye ikintu ugikora kumva ko ugikora ugikunze, naho kugikunda kwawe kikakujya mu maraso. Kikakujya mu maraso. Ngiye kuri moto ndize, ndarenze kabisa. Yes, gufata moto ingana gutya ukayikatisha ahantu nka hariya, uba wumva ari ibintu, uba wumva umeze gute muri we? Nta bwoba, ntaki? Nta bwoba mba mfite kubw'uko mba mbizi. Ya, kuko buriya uramutse wagira ubwoba uri umwarimu wigisha abanyeshuri batangira, ibaze ku rwego ngeraho kwigisha umugore akabona permis. Ubwo urumva ngiye urwego rwanjye, ahubwo biriya nge buriya nuko wabonaga harimo abanyeshuri ngewe nca mu birenge bine. Ibirenge cyangwa bine? bitatu, cyane rwose, gacishamo moto ngewe nkayiteza reverse. Cyane. Moto hari itera reverse? Igera nyiteza reverse, nkagenda nkajya imbere nkayiteza reverse kabisa. Nk'iyi moto ukoresha ishobora gusubira inyuma? Ishobora gusubira inyuma, iri guca mu makono. Utari kureba? Cyane, moto isubira inyuma ikajya isubira aho ivuye kabisa, birashoboka. Hanyuma ku busanzwe se ushobora kuba watwara nk'abagenzi cyangwa ni ukwigisha gusa, wowe ibyo warabirenze? Urwego rwanjye mfite catégorie 5. Catégorie 5? Mfite ka permis 5. Urumva njye urwego rwanjye bitewe nabwo bitewe n'ubuzima, aho ubuzima bujyanye no gukora, ariko njye akazi kanjye nako kwigisha, aho kwigisha ntabwo njya gutwara abagenzi. Moto gusa cyangwa n'imodoka? Ikinyabiziga icyo ari cyo cyose njye nakicisha, ariko kubw'uko aka niko kazi nyine kanjye mporamo ka buri munsi, ni ku kwigisha moto. Turi aho bigishiriza imodoka, turi aho bigishiriza imodoka bakigishiriza n'amamoto. Turi kumwe n'umuhanga wa mbere hano mu bantu bazi gutwara moto cyangwa se bazi kuzigisha. Atubwiye ko yigisha abakecuru, yigisha abasaza, abantu mbese abasore, abakobwa, hari n'abo yigishije n'abakiri kwigisha. Oya, n'abo nigisha barahari bose. Barahari bashobora kutuganiriza. Hari harimo n'abo benshi bagiye n'abamaze kuba abarimu. B'abagore babaye n'abarimu cyane barahari. Nabo mu kanya n'abagore babaye abarimu. Cyane, hano Reka da. ari yo bundi. Aha ngaha arahari. Egera hino tubwire. Komera cyane. Uyu ni umumama, ni umukobwa? Ni umukobwa, uyu ni. Umukobwa, amakuru yawe? Nibaguhe mikoro. Yes, turi kumwe n'abakobwa hano bigishijwe n'uyu mutica utwara imodoka, moto nk'igini, niko numvaga hirya bavuga. Amakuru yawe, mukobwa? Amakuru ni meza. Ko numva uri kubiseka, wabyishimiye cyangwa birasekeje? Nabyishimiye. Nawe uri umwe mu bigishijwe n'uyu musaza? Yeah. Ko mbona se udafite confidence nk'umuntu nyine wize moto? Narayizi. Kuko mu kanya uratwereka uburyo batwara moto mu kirere, moto bakazigurutsa. Ibyo ntabwo urabasha kubigira se? Ndabikora. Uyu mukobwa rero ngo abasha kuba yagendera ku ipine rimwe. Nawe turagira ngo tumubaze. Hanyuma amakuru yawe, ko utatubwiye amazina, witwa nde? Banyita Niyongira Emma, nkaba mfite imyaka 18. 18, ukaba utwara moto mbese, nawe ubasha kuba wayigisha? Nabyo nabishobora. Ubu ngubu wibitseho permis? Yeah. Nta yindi catégorie ushobora kuba ufite? Ntayo, ariko ndashobora kuzishaka. Nyuma yo kumenya gutwara imodoka no kubona permis, urateganya iki mu gihe kizaza wowe? Kugira nanjye mbyigisha. Ntabwo wabyiga, wabimenya, ukajya utwara, ukaba umumotari? Nabyo nabikora. Okay, uri kumwe na mugenzi wawe, yari arimo atwerekana aho amaze kugera. Ntekereza ko mwese harya nawe ufite permis? Oya, we ntabwo aragira permis. Okay. Ariko ikigaragara cyo wabanza ukatubwira amazina yawe. Amazina yanjye nitwa Delphine Mukandayisenga. Mukandayisenga. Uri hafi gukora ikizami cyangwa se waba warabigerageje? Ndi hafi gukora ikizamini, ubwa mbere nari mbigerageje, ariko bizaza. Ubu rero turi kumwe, usigaje igihe kingana iki ngo ukorere permis? Nsigaje nk'ibyumweru 3. Ibyumweru 3. Nkurikije uko nakubonye utwara moto, uretse hano ku kizami, nabonye ugeze ahantu heza ushobora kuba wabona perimi. Yego. Hanyuma mufite amamoto mwebwe se wenda muvuga mutereka twige nyuma tuzatware? Moto nayo, gusa icy'ingenzi buriya umuntu afite icyo azi ntabwo wabura n'umuntu wayikugurira ngo utware abagenzi nk'uko ubyifuza, cyangwa se wigishe moto nk'aba basaza bacu ureba aha, ibintu bigende neza, ubuzima bukomeze. Numara kubona moto uzatwara abagenzi cyangwa nawe uzigisha? Njyewe nimara kubona moto bitewe n'ukuntu mbishaka nzatwara abagenzi. Uzajya uza unyitwarire njyewe. Yego. Reka turebe noneho buhaye mikoro mugenzi wawe. Ufite moto se? Wapi. Ushaka moto yihe? Bogiseri. Ushaka bogiseri? None se bogiseri uzajya uyigishirizaho abantu? Aha najya ntwara abagenzi. Ushaka gutwara abagenzi. Kuki utakomeza kwiga ku buryo uzajya utwara moto nka mwarimu wawe? Nabyo wagumya kubigerageza ariko ufite iyawe. Nshuti bakunzi ba The Change Services TV mwe mudukurikiye, mwari musanzwe muzi ko abagabo, abasore aribo batwara moto, ariko hari n'abakobwa cyangwa se abadamu barimo kwihugura kugira ngo bajye batwara abagenzi. Twababwira ko n'abagore bashoboye, mubabwire ko mushoboye ariko. Babwire ko mushoboye. Turashoboye. Kandi dukeneye n'inkunga ya gushobora murashoboye. Mubabwire bajye babatwara. Dukeneye inkunga kugira ngo tubone amamoto yacu, kuko n'ubundi kwiga moto ni tube dufite icyo kuyikoresha nta kintu byatumarira. Ibi byose bya mwarimu nyine biva kuri moto, kuko ufite moto uko bugenda bucya nuko bwira ugenda umenya byinshi kurushaho, ukazabona n'izindi kategori wumva wifuza urwego rwawe rwagarukiraho. Wegereza mikoro hejuru. Muri make warerebye uravuga uti nanjye icyo mbasha gukora ni ugutwara. Njyewe muri make naricaye mfite imyaka 19. Yego. Naricaye nacukirije amashuri ngeze mu wa 4 sogonderi. Yes. Biba ngombwa ko niga ariko nza gusanga narahombye. Ndavuga ni nimba amashuri nyacikije ngomba kwiga ikinyabiziga nkagenda atwara abantu nkabona amafaranga. Mu rwego rwo kwirinda ubujura n'ibindi biri aho hagati aho. Ubujura, gukata hirya no hino kwaje. None se ko numva ubura imyaka 2 ngo ushake umugabo? Iyo myaka 2 nigera uzahita uhagarika? Umugabo nzamushaka ari uko nabonye icyo nshaka. Ariko uzashaka umumotari? Umumotari bizaterwa n'uwo tuzakundana, si ngombwa motari. Burya icyo umuntu akunda ni icyo abona. Uzashaka umugabo w'umumotari cyangwa uzashaka usanzwe? Ushobora no gushaka umushoferi, ntabwo ari ngombwa umumotari. Umushoferi kugira ngo nawe nzagere kuri rwa rwego ariho. Ari umucuruzi ntago watezaho? Umucuruzi? Oya. Ndashaka umushoferi bitewe n'uko nshaka nanjye kuzabaho. Ariko nuko batakurebye ngenda ndabona uri umusitari, ushobora kuba uri umuhanzi. Ntabwo ndi umuhanzi. Ni swaga gusa zibereye aho ngaho. Abenshi bashobora kuba batanakurebye. Aka kantu kari hano ni agaki? Aka ni agatatuwaje. Gatatuwaje gasobanura? Ntabikubwira ugarutse. Ubundi ntekereza ko akenshi ikintu umuntu akoze kiba gifite ubusobanuro, ariko si ngombwa ngo tukwinjirire, icyangombwa nuko twari twibereye ku murimo. Yego. Nshaka ko uha mugenzi wawe mikoro noneho atubwire. Harya wavuze ko ufite imyaka 18, urabura imyaka 4 kugira ngo ushake umugabo. Iyo myaka nigera uzahita umushaka? Nimubona. Nimubona. Egereza. Ntago mbyumvishe. Nimubona. Waramubuze? Ntago namubuze. Uyu nguyu azatwara moto kugeza ashaje, hanyuma wowe okay, reka tumworohereze ibyo afite. Ajye gutwara, reka tumworohereze mukangiye kutwereka udukoryo, sibyo? Uce mu makona utwereke nyine ikintu umaze kugeraho. Harya niwe waba warakumvetse uyu kujyamo nawe cyangwa? Twarahahuriye. Kubera afite ubushake twarahahuriye. Shyiraho mikoro neza. Kereka hari ahahuriye nawe yari afite ubushake bwo kubyiga. Okay. Bakunzi ba The Change Services TV, twari turimo tuganira na bashiki bacu bakeneye moto, bakeneye support, bakeneye ibintu bigiye bitandukanye. Ngira ngo murabona ko ari abakobwa bakiri batoya, mwabafasha muri makeya. Bararebye aho kugira ngo tujye muri dobandi, tujye aho banywera agatabi, tujye tukanywa, dushaka kwiga imodoka, twarangiza twiga moto, dushaka kwiga moto, twarangiza tukajya dutwara abagenzi. Rero mbifurije amahirwe menshi cyane. Ngewe mwari kumwe nitwa Gatama David. Imana ibahe umugisha. Ongera. Ni uwa mbere. Riding motorbike on this president. Ni impamo ndemeye. Aho naho rwose. Kinguruka, kinguruka boss. Igerayo boss, igerayo, igerayo. We hajyaho n'undi, we hajyaho n'undi we. Mwegereyo, mwegereyo, mwegereyo. We. Mwegereyo, we Kijamari, va mu nzira gaswe. Atwara moto nk'igini. Urongera hasi. We, tanga akayira we, tugakuta gukorera amafaranga we. Egera, egera boss, uri kunyitambika. Rebamo hagati mu makuru. Rebamo hagati. Wambaye ijire. Twagiye. Oya. Oya rwose. Shooting, sha. Hey!